nabizeza ko ahanga umutekano umudendezo kugira ngo ibikorwa bya campaign byanyu bigende neza nkuko mwabiteganyije. Tukaba rero tubifuriza campaign nziza. Murakoze. Muraho neza. Murako. Meze neza. Murakoze cyane. Mbashimire cyane abaturage b'inaha ko mwitabiriye kino gikorwa cyacu. Ariko nshimire n'ubuyobozi bw'akarere bagaragara visi meya nabo batwakiriye neza. Murakoze cyane. Dushimira n'abandi bari mu zindi nzego zitandukanye bose. Tuje hano tubazaniye inkuru nziza. Bavuga ko nitwa Habineza. Habineza mbifuriza ineza kandi nkabazaniye n'ibyiza. Muzehe wanjye yongeye kwita irindi zina ry'Igifaransa cyo Frank. Frank nayo bivuga umuntu uvugisha ukuri. Turumva ko ibyo tubabwira ni ukuri kandi tukababwira n'ibyo twakoze, ibyo twabijeje ubushize. Dushobora kubikora ugatugarisa imbere yanyu. Tubashimira icyizere mwaduhaye ubushize. Ako nanone tongera kubasaba ko mujya kutugirira icyizere, ukadutora tukaba twajya mu nteko ishinga amategeko. Ni benshi abadepite bacu bakazayo, ndetse natwe kutugirira icyizere kuba perezida wa repubulika. Inaha i Rulindo ni akarere nakoreyemo cyane nkiri umudepite, ndetse n'uyu murenge wa Base nawukoreyemo inshuro nyinshi. Ibibazo byanyu byinshi mwagiye mubigezaho. Hari ibibazo by'uyu muhanda wakoraga by'ingurane, warakozwe utarishyuwe ingurane zanyu, byagiye ku karere mwishyuza bikanga cyangwa batarababariye. Baranyandikiye benshi cyane, narabikoze bigeza mu nteko ishinga amategeko, mvugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imihanda cya RTDA. Inshuro nyinshi ndabikurikirana n'uko Director General ndamubwira, naramusura kubera mwewe ab'i Rulindo sinigeze mbatererana. Kandi ku muntu mukanyandikira mukanelefona nkabikurikirana. Ndizera ko mu byo mwajejeho byinshi cyane. Tukavugana na meya, na Director wa Bonne Gouvernance, ab'ubutaka bakabijyamo byinshi, n'amafaranga yanyu yarabonetse. Sinzi niba mwari muri hano cyangwa se mwagiye kwiyamamaza hariya ahandi, ariko mu benshi bajeje ibibazo byanyu. Njye ndishima ko navuye mu nteko niba bireze 95% byashoboye gukemuka. Hamwe n'abakecuru bamwe kandi bati n'amafaranga yari yarabuze narayabonye. So urumva ko nje hano nishimye. Bari kuba binteye ipfunwe kugaruka hano ibibazo byanyu mwajejeho byananiye gukemura. Umushinga zanjye nayo mfite kwa kubavuganira, gukurikirana kugeza ibikorwa bya guverinoma narabikoze. N'amategeko nayo twarayatoye. Nongeye kumva ko n'ubundi ibintu bya serivisi z'ubutaka bikiri ibibazo, serivisi y'ubutaka ko itinda kubasubiza. Urumva ari ibintu bitagoye cyane. Tuzakomeza tubikurikirane. Ubuyobozi bw'akarere babikurikirane ku buryo niba ari cyo mukeneye kibe cyakemuka. Bari bambwiye ko mufite ikibazo cy'ibagiro hano, ariko nabikurikiranye yubatswe ahantu nyine mu gishanga. Ariko visi meya yarambwiye ko ari gahunda yo kububakira ibindi byiza ahantu heza. Numva ibyo nabyo biri gukemuka. Twebwe tuzi inaha mu 2018 twari dufite ibintu byinshi twababwiraga, ariko navugamo bikeya. Ndetse navugamo bikeya ibyo twakoreye ubuvugizi bigakemuka, tukabagaragaza n'ibyo dushobora kongera gukora bikaba byiza kurushaho. Muribuka ku ya mituweli kenshi twese twarishuraga, ariko tukamara ukwezi kose tutashobora kwivuza. Babikoreye ubuvugizi mu nteko ishinga amategeko, ndetse ku bw'amahirwe ibitekerezo byacu biza no kujya no mu itegeko. Iryo tegeko ryakorewe muri komisiyo, nari imbere ya visi perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage. Turabitora ku buryo umuturage ubu ufite mituweli arishyura akivuza uwo munsi yaravuye ku bitekerezo twatanze, ndetse agashobora no kuba yakwicara no mu byiciro kubera ko byari bigoye kubona amafaranga icyarimwe y'umuryango wose. Si murumva yuko ibyifuzo byanyu mwatugejeho byose byabaye itegeko, niyo twabijeje twashoboye kubikora. Ubu noneho tukabizeza yuko nimwongera mukatugirira icyizere. Umuntu ufite ikarita ya mituweli adashobora kubona umuti muri farumasi yose yigenga, za farumasi ziri prive, ube wabonayo umuti bakwandikiye kwa muganga. Ibyo bizakunda mutugirira icyizere. Tuzabikora twongerera ingengo y'imari mu kigega cya mituweli, ku buryo umuntu ufite mituweli de sante ashobora kwivuza aho ashaka, akabona n'umuti muri farumasi, ndetse no mu bitaro ari za sante de sante, ibitaro by'uturere n'ahandi hose imiti izajya iboneka. Kuko akenshi usanga niba kwandikiye umuti nawo ntabwo baba bawufite. Niba wabonye ubakuhakana wa muti unywa ariko ntugukize vuba. Imiti twita generike mu Gifaransa. Imiti ya generike ni imiti iravura ariko ntikiza vuba, kandi ari indi miti mushobora gushobora kunywa ukaba wakira vuba. Ibyo byose tuzongeramo ubushobozi ikigega cya Leta, ku buryo umuntu wese ashobora kwivuza akabona umuti mu bitaro cyangwa kwa muganga ariwe yagiye kwivuza. Niba utanahari abe yajya no kugura kuri farumasi yigenga akoresha ikarita ya mituweli. Muri 2017 twari dufite igitekerezo cyo gukuraho burundu umusoro w'ubutaka, ndetse no kubona icyangombwa cya burundu
cy'ubutaka cyanditse ku mazina yacu tutari gukode. Ntabwo byakunze ko dutsinda amatora muri 2017. Tugarutse 2018 twiyamaza kuba abadepite, twabuye ko tuzagabanya umusoro w'ubutaka. Nagira ngo mbibutsa yuko icyo gitekerezo cyacu twavuze turi inaha twaragikurikiranye, ndetse njyewe mu bushobozi nari mfite nk'umudepite nateguye umushinga w'itegeko mu ndimi z'amahanga wita BIF, Private Members Bill, niko yitwa mu ndimi z'amahanga. Iyo bill ndayikora nitwaramo Inteko Ishinga Amategeko ngabanya umusoro w'ubutaka no kugura amafaranga 300 kuri metero kare nkusha ku mafaranga 100. Tubijyamo uru rugendo rurerure, yaje kurangira leta ibyemeye amafaranga aragabanuka ava kuri amafaranga 300 metero kuri metero kare ajya ku mafaranga 80. Ndumva njyewe muhigo nahukuye. Ubu noneho basubira kuri orijinali yacu, nimwo yanga kutugira icyizere. Orijinali yacu ni iya yindi, ni uko umusoro w'ubutaka uvaho burundu. Icyo cyifuzo cyacu ko twebwe nkanjye nshinzwe kurengera ibidukikije mu Rwanda, ariko no ku rwego rw'isi ndi ambasaderi wo kurengera ibidukikije ku isi yose. Nzi neza cyane n'abavandimwe bacu bose ku isi ko iyi si twayihawe n'Imana, uru Rwanda twaruhawe n'Imana. Imana izanamo abakurambere bacu bicaramo baturamo, basogokuru, basogokuruza n'abandi bakurambere, twumva ko ari gakondo yacu. Leta yaje kuza nyuma isanga duhari idukuraho ubutaka bwacu, itangira kudukata umusoro, yaje aranadukodesha kandi bwari ubwacu. Twe muri Green Party nk'abantu bashinzwe kwengera ibidukikije mu Rwanda no mu mahanga, tumva yuko umusoro w'ubutaka buzakora burundu, ariko n'icyangombwa cya burundu iyo bimwe mukode y'ubutaka bizavaho burundu. Kuko leta ntabwo yabura ubutaka ibishatse yabona, dore mwari muzi ko leta ifite ibyanga byose ari ibyayo, n'ibishanga byose ni ibyayo, n'imisozi yose ni ibyayo. Urumva, ariko akacu kagakondo kacu, ubutaka bwacu, ikibazo cyawe kibi cyawe ufiteho cyangwa cya burundu, hari umusoro ugomba kugishurira. Ibyo ni mukuru mwiza, mukatugira icyizere, bizakunda. Politike yacu ijyanye no guteza imbere abaturage. Ubundi tube muri politike, tuba ku ruhande rwa politike bita iy'ibumoso, ishingiye guteza imbere umuturage kugira ngo umuturage agire imibereho myiza, tugabanye imisoro kugira abaturage bashobore kubona agafaranga mu mufuka. Leta yite ku muturage, ariko umuturage agire uburenganzira n'ubwisanzure gukora ibyo yifuza. Kubera iyo mpamvu tuzi ko ibiciro ku masoko byazamutse cyane kubera impamvu nyinshi, zimwe ziva hanze nk'intambara ya Ukraine n'Urusiya yo muri Palestine na Israel n'ibindi byose, ariko leta gikomeza ikazamura imisoro, ugasanga n'ubundi ibiciro birakomeza bikazamuka. Tukavuga ngo twebwe icyo tuzakora muri ibyo bya mbere, umusoro ujyanye na TVA cyangwa umusoro w'inyongeragaciro wishyurwa n'umuguzi wa nyuma, uwo musoro wa TVA n'abana barawishyura iyo bagiye kugura bombo, tumva ko tuzawugabanya tuwukure kuri 18% tushyire kuri 14% kugira ngo ibiciro biri ku isoko bibe byagabanuka, na wa muntu utarashoboraga kugura akantu runaka, niba ari isukari yarahenze ukajya ku 2000 ushobora kuba yamanuka uyigura 5000, niba umuceri ugeze ku 1000 ushobora kuba wagura ku mafaranga 200. Icyo niyo gahunda yacu dufite. Ndetse n'inguzanyo zihenze mu mabanki, kuko ndabona iyi santire y'abacuruzi, usanga abacuruzi bashaka gukora business ariko bikabagora cyane, kubera ko ujya kwaka amafaranga muri banki ukuyeho miliyoni ukabirangira wishyuye miliyoni, ugasanga mu by'ukuri urimo guhomba, cyangwa nawe ukazamura ibiciro kugira ngo uzunguke, ugasanga n'ibindi n'ibyo usize mu maduka n'imigati irimo kubura yabuze n'abayigura kuko irahenze, yarangira ugasanga umuntu arafunze, atangiye butike nyuma y'iminsi mikeya arafunze. Tukumva yuko inguzanyo zo mu mabanki mu Rwanda hose tugomba kuzazigabanya, nizajya zirenza 12% kugira ngo abacuruzi n'abandi bashaka amakredi babe bayabona. Niba washyizeyo n'ingwate yawe, niba ari ikibanza cyawe cyangwa se isambu yawe cyangwa inzu yawe, be kuyiteza cyamunara, byateza imbere abacuruzi n'abashaka gukora imirimo mitoya babe bayikora. Ku kibazo cy'ubushomeri cyane cyane mu rubyiruko, nabona hano urubyiruko rwinshi, leta mu kigo cyayo cy'igihugu gishinzwe imibare igaragaza yuko ubushomeri mu rubyiruko rurenze 25%. Twebwe twafite ingamba twakoze kugira ngo tugabanye ubushomeri, duteze imbere ubukungu bw'igihugu tugabanyije ubushomeri butanga akazi. Tuzashyiraho ishuri ryigisha imyuga ku rwego rw'umurenge, iyo myuga ikaba ari imyuga ijyanye n'icyo abantu bakeneye ku murenge, atari cyo leta yitekereje, ariko icyo mwatekereje mukavuga ati twe bano mu murenge wacu tuhinga ibisheke, dukeneye uruganda cyangwa dukeneye ishuri twigisha gutunganya ibisheke. Noneho nyuma yaho nimubona iyo shuri cyangwa se niba ari muri santere y'ubucuruzi, mukeneye ishuri bigisha gutwara imodoka cyangwa no gukora imodoka, bakabashyira na ishuri y'ibijyanye n'ubukanisiye n'ibyo bindi byose. Bivuga ngo buri murenge wose wo mu Rwanda ukagira ishuri rijyanye n'ibyo bakeneye, nyuma yaho abana bize n'abandi bize mu bindi bitandukanye, tukabakora uruganda. Uruganda rutunganya ibyo mukora muri uwo murenge, dushobora kubyita mu ndimi z'amahanga agro processing industry cyangwa industry inganda ntoya zitunganya neza za Nyangarama n'ibindi byose, mukaba muzifite buri murenge.
niba muhinga ibisheke mukabufite uruganda niba muhinga inanasi mukabufite uruganda tumanye uvuye mu nanasi niba muhinga bwo ku murenge niba umurenge ufite inanasi nyinshi cyane niba ari umurenge ufite urutoki na mukakora uruganda tumanye uvuye mu rutoki gutyo n'imyumbati gutyo icyo gihe baba abantu bize bya bindi ku rwego rw'umurenge byari bakeneye bazahita babona akazi muri urwo ruganda ariko n'abandi bize ahandi bazabonamo akazi ariko n'abatarizi abashaka gukoresha imbaraga kuko uruganda rukenera n'abantu bakoresha imbaraga abakarani abatwara imodoka abatwara ibyuma bikorera byose ni ukuvuga n'abafite imbaraga nawe babona akazi muri urwo ruganda ubwo ku murenge wose wo mu rwanda tubikora ikibazo cy'ubushomeri kizagabanuka burundu izo ni ingamba dufite cyanyuma ku bijyanye n'ibyo ni uko tuzashyiraho n'ikigo cy'igihugu gitanga akazi gifasha urubyiruko kubona akazi cyangwa buri wese ushaka akazi kubona akazi ariko gifite ibiro ku murenge icyo twakita Rwanda Employment Board cyangwa Employment Agency icyo kigo gifasha guhuza abafite akazi ku rwego rw'igihugu n'abashomeri bashaka akazi ku rwego rw'umurenge mukiyandikisha bo bakareba ku rwego rw'igihugu ahantu hari akazi niba ari Nyagatare bamaze kwiyandikisha ku murenge ukaba baguza n'abari abahari yo gukora ikizamini bita interview uri hano kuri base wagitsinda kushyira ikoranabuhanga ukajya Nyagatare ugiye gukora akazi turi bujya kuzenguruka mu mujyi wa Kigali ushaka akazi muri demokarasi icyo byita gushyiraho ubutegetsi cyangwa kugira uruhare mu butegetsi cyangwa mu buyobozi twebwe mu cya mbere twumva hariho itekerezo twagize yuko abaturage bagomba kugira ijambo mu miyoborere yabo mukaba mwatanga ibitekerezo byanyu niba muri abantu 500 bavuye muri aka karere ka Rulindo mukabyohereza kwa Premier Ministry Minisitiri w'Intebe cyangwa mu Nteko y'Amategeko bikaba byavamo umushinga w'itegeko cyangwa se ibisubizo niba mwohereje mukikoresheje telefone mwarabyumvikanyeho bikagenda bikagerayo bakaba bashaka ibisubizo icyo gihe bakaza gukemura ikibazo cyane cyangwa se byajya mu Nteko y'Amategeko bakaba bakora itegeko yaza kubafasha ibyo turabifite muri gahunda zacu ariko dufite n'uburyo twumva n'amatora y'inzego z'ibanze yagombye guhinduka amatora y'inzego z'ibanze ubu uko ameze avuga yuko umuntu yiyamamaza ku giti cyiwe ariko ikibazo tuyafiteho wiyamamaza ku giti cyawe kuba mudugudu kuba umuyobozi njyanama yo ku murenge kuba mu njyanama y'akarere ariko ikibazo nyamukuru dufite irangije gutsinda aho watsindiye ugahinduka umuyobozi w'umutwe wa politike runaka iki kibazo kirabangamye cyane kibangamiye demokarasi muri Repubulika y'u Rwanda twakivuze kenshi twabyanditse na Premier Ministry na komisiyo y'amatora tuvuga ko dushaka ko bihinduka ntibyakunze ubu twagishyize mu migabo n'imigambi yacu kubera ko usanga abayobozi b'akarere bameye ari umuyobozi w'akarere watowe n'abaturage bose atababwiye ngo niyamamaje ndi umutwe wa politike runaka yatowe n'abantu bose n'amadini yose n'abapagani twese tukamutora ariko yagira hariya akaba ahagarariye ishyaka runaka cyangwa se umutwe wa politike runaka ugasanga ari izo nyungu ashyira imbere abaturage bose bababwira ngo muze hano nk'ubu twumvise yuko hari indi nama hari indi kampanye irimo kubera hano hafi aho tuye urumva nyine meya yaguhamagaye ngo ngwino muri kampanye wakwanga ntiwakwanga urumva batubwiye muri amaduka ngo bari bayafunze n'ibindi byose urumva nk'ibyo ni bya bindi twagaragazaga yuko biba bibangamiye demokarasi kuko meya ni meya w'abanyarwanda bose ni nka perezida wa repubulika ari perezida wa repubulika w'abantu bose tuba ngo ntabwo bibujijwe ko meya cyangwa undi muyobozi niba ari shefu mudugudu yuko yagira umutwe wa politike abarizwamo oya ni uburenganzira bwe ariko bihanyumanye ntabwo bihuje bibangamiye amategeko kuba uri umuyobozi w'abaturage bose kandi ukaba ufite n'undi mutwe wa politike uhagarariye ku rwego rumwe wambaye ingofero ebyiri icyarimwe bibangamiye demokarasi muri Repubulika yacu tukumva ko nk'uko twabyanditse muri manifesto ko bigomba guhinduka abantu bakajya bitoza niba twitoje tuvuga ngo twitoje ku giti cyacu bizabe bityo tugume hariya niba ari umutwe wa politiki ushaka undi muyobozi uhagaye ku rwego rw'akarere nta kibazo gihari ayobora iby'umutwe wa politiki na meya akora akazi k'abaturage niba ari shefu w'umudugudu birababaje kumva shefu w'umudugudu agenda abaza abantu ngo mwese muri iyi gahunda abaturage b'akarere ka Gakenke nimugire amahoro nyakubahwa Perezida w'ishyaka Green Party hamwe n'itsinda mwazanye mu karere ka Gakenke turabakiriye amazina yanjye nitwa
Niyonsenga Aime François umuyobozi w'akarere ka Gakenke wungirije nshinzwe iterambere ry'ubukungu aba naje mu mwanya w'umuyobozi w'akarere ka Gakenke nawe wifuzaga kubakira ariko agira izindi nshingano zitamwemereye kwaza ndi kumwe n'inzego zitandukanye twazanye ndi kumwe n'umuyobozi w'uyu murenge wa Gakenke mwajemo n'abandi bayobozi abo tugari n'izindi nzego turi kumwe hamwe rero mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke tukaba tubahaye ikaze baturage bakarere ka Gakenke iki gikorwa mwajemo ni igikorwa cyubahirije amategeko igikorwa gishimangira demokarasi mu Rwanda kandi iki gikorwa kikaba cyubahirije amategeko kuko cyasabiwe uburenganzira mwaje rero kugira ngo mwumve ubutumwa mugezweho uyu munsi kandi ubwo butumwa mwumva bukaba buzabafasha kumenya guhitamo neza ku itariki ya 15 koko kumenya ukwiriye kuyobora u Rwanda. Hagataho rero bashyitsi bahire rwose mu karere ka Gakenke umutekano ni wose. Hamwe n'inzego turi kumwe umutekano ucunzwe neza nta kibazo mushobora kugira ku butaka bw'akarere ka Gakenke haba muza mu gihe muramara hangaha ndetse n'igihe muraba muvuye mu karere ka Gakenke turabizeza umutekano sesuri. Hagataho rero tukabifuriza amahirwe masa murakoze cyane. Kwese cyabije mu banki gushaka inguzanyo. Bombyere muri sako n'ahandi hose. Inguzanyo sezihenze cyane mu Rwanda. Usanga zigeze hafi kuri 20% inyungu bakwaka. Ariko bakugira 20%, iyo wagiye kwitegereza ugasanga yuko iyo amafaranga 100,000 wishyuye 200,000. Biba bisa nk'aho ari 100% wishyuye. Wakora miliyoni bakuca miliyoni 2 ugomba kwishyura. Tukavuga ngo twego tugabanya icyo giciro cy'inguzanyo. Cyo bita code interest. Iyo interest iba yamanuka niba ntize kurenza 12%. Nawe banki zikora amafaranga nawe turebe ko twabagabanyiriza babone bakuye ku mafaranga ku giciro kiri hasi kugira ngo be kuzajya baduhenda. Ibyo bizafasha nabyo kugira ngo imitungo yacu yo kuzajya bayiteza cyamunara n'ibiciro bigende bigabanuka. Ikibazo cyaza transit center, amatransit bya bigo bita by'inzererezi ndetse n'ibintu by'igifungo cy'imisi 30 y'agateganyo. Ibyo bintu biri mu bintu bitubabaje cyane mu gihugu cyacu ubutabera. Tukumva yuko nta mpamvu umuntu yagombye gufungirwa ahantu atemewe n'amategeko nko muri transit cyangwa mu kigo cy'inzererezi. Tuvuga ko umuntu yagombye gufungirwa muri RIB yakoze icyaha bagaperereza. Akugira ngo atwawe mu kigo bita cy'inzererezi bamufungira amezi 3 banamukubite cyangwa n'igihe kirenzeho kandi nta tegeko rivuga ko umuntu agomba gufungirwa aho hantu. Ubwo tuba tukavuga ngo nimutugirire icyizere tuzakuraho ibyo bigo bita bya transit centers cyangwa by'inzererezi tubikuraho burundu hose mu Rwanda. Nanone cya gifungo abantu bafungira ubusa bakabafunga ngo bagiye kubafungira kuri RIB ubwo bakamara iminsi 5 cyangwa 7 yarangira batafite ibimenyetso bifatika bakakoreza kwa procureur umushinjacyaha naho igihe kikarenga icyumweru bakavuga ngo nta bimenyetso dufite mbe mufungira by'agateganyo 30 jours. Iyo 30 jours twayizeho dusanga ari akarengane kuko umuntu agenda muvuga ngo bagiye guperereza muri 20 juru zarangira bakavuga ngo nabo turabona ibimenyetso mwongere mudufungire gereza ikamujya kugufunga ezari 20 juru iminsi 30 ikanduka umwaka ikanduka imyaka 2-5 yewe nko kigufuri yavuze ni imyaka 8 yageramo rero ugasanga urukiko giye bagiye kugira kukucira urubanza bagasanga uri umwere umaze iyo myaka yose niba amara y'ukwezi kumwe bagufungiye ubusa uri umwere nacyo ntabwo tubyemera rero mu bantu cyambere kugira ngo duce iyo ngeso yo gufungira abantu busa tukandi tuyishyira amategeko tuzabanza dushyire ikigega cy'indishyi z'akababaro kiriha abantu bose bafunzwe urukiko rugasanga barafungiwe ubusa ari abere icyo kigega utagomba kurega uva muri gereza baguha amafaranga yawe ukakondora kuba amazemo igihe kinini cyane kandi bakayongera bitewe n'igihe umazemo niba umazemo imyaka 5 baguha guha menshi kuko batakaje byinshi mu myaka 5 niba umazemo ukwezi baguha makeya kuko ubutakaje bikeya kuko niba ari kuko ari kazi ufite akazi uzi yuko iyo bagufunze amezi 3 akazi wari ufite bakwirukana ku kazi ntabwo ugiye gusubira mu kazi urumva umuryango wawe uhita wangirika urugo rwawe rukangirika ari abana byose bikaba biri ibibazo tukuva yuko kigega kigomba kujyaho nanone abateje leta igihombo ari abakozi ba RIB n'uwo kwa procureur nabo tukabaca ayo mafaranga bishingiye ku itegeko rya leta rivuga yuko umukozi wa leta wateje leta igihombo agomba kukiryozwa abagufungiye ubusa nabo bagomba gukata ayo mafaranga ku mushahara wabo ibyo bizadufasha kugira ngo bajye bashishoza neza cyane mbere ko bafunga umuntu baze iperereza neza kuko bafite ubushobozi bwo gukora iperereza gusuzuma barebe ko ari umuntu ugiye gufunga
icyaha gikoze niba ari ibintu byoroheje babyohereza mu nzego z'abunzi nazo tuzongera ubushobozi tuzongera abunzi ubushobozi niba umuntu yibitoye cyane ku isoko nta mpamvu yo kumutwara muri gereza kumufunga wa mucamande n'icyo kigura bitanu mu cyumba 10 birangire ujya kumufunga urabufunze urugo rwose kandi byagumye kurangira ubwo muri gereza naho aho bazikuza koheza abantu naho ntabwo ari ahantu heza batubwiye ko ari igororero yewe n'itegeko ko ari toye nanye ari toye bivuga ko ari igororero tubikora muri gereza tubishyira kuba igororero ariko nubwo batubwiye ngo ni igororero ntabwo ari igororero ryiza kuko abantu bajya muri iyo gororero usanga bajya rimwe ku munsi hari n'igihe babakubitira twarayibonye hano i Rubavu Gisenyi n'ahandi ndetse hari n'umucumba ageza gereza wa Rubavu nawe wafunzwe kubera ibintu byo gukubita abafungwa umuntu akaba ari muri gereza yita igororero akajya nabi akarara nabi akagukubitwa akazavayo yarwaye n'indwara diyabete yarwaye igifu cyashize yagiye kugororwa wagoroye umuntu akavayo asubira muri sosiyete kugira ngo abe umuntu muzima none yavayo yarembye umusaza aba umuntu muzima gute ntagororo ririmo bavuga ngo ibyo nabyo bigomba gucika burundu abantu bari muri gereza tukuma kwaha indyo nziza yuzuye bavuye mu rugo rwabo bafite ukuntu babayeho niba bagiye hariya kugororwa bagafate neza niba ari igihano bakoze bagifate ariko ubanye neza bakore neza za siporo bazavuye ari bazima kugira ngo basubire muri sosiyete bongere bakore kuko twavuze ko turashaka kutubita abafungwa tubita abagororwa iyo tarime ya leta ndayemeye yo kubita abagororwa ariko bishyirwe mu bikorwa biyo kuba abagororwa mu mpapuro gusa umuntu agomba kugororwa akava habi ajya heza ibyo nabyo tuzashyiraho izo gahunda kugira ngo duce akarengane burundu nta muntu ugomba gufungirwa ubusa kuko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko cyo bita etat de droit amategeko agomba kubahirizwa si murumva ko green party bafite imigambi myiza cyane bafite imigambi myiza mu buhinzi mu bworozi bafite imigambi myiza mu mashuri bafite imigambi myiza mu kubona umurimo kugabanya imisoro mu bintu bitandukanye byose mu butabera bwiza ariko nanone ibibazo mwambwiye ko mfite ibibazo by'isoko hano isoko nariyo mukeneye ko mugire isoko ni gare mushaka gare bambwiye gare gare nayo nduva ntabwo ari ibintu byagora meya twabiganiriyeho kubona gare ntabwo ari ibintu byagombye kugorana ni ibintu byoroshye cyane nimutugire icyizere mu nzego zombi mutoye abadepite benshi ba Green Party kuko tuba igitekerezo cyacu ni uko twifuza ko buri karere kagira abadepite bajyanye n'umubare w'abaturage niba buri abaturage 100,000 bagomba kugira umudepite umwe ubahagarariye ni ukuvuga ngo niba mufite sinzi neza umubare mufite niba mufite abaturage 300,000 ni ukuvuga ngo nibura bagomba kuba baneza abadepite 3 ariko uko mwatora ko ari ko kose nimutora benshi muri Green Party mu nshingano z'abadepite harimo gutora ingengo y'imari y'igihugu mu ngengo y'imari y'igihugu abadepite bashyiramo ibitekerezo bakuye mu baturage buriya ari byo meya ategura aciye mu nama njyanama afite procedure abicamo ariko tubyite kwa umuyobozi w'akarere ategura akabihoza minaroko habamo n'ibyo perezida wa repubulika aba yijije abaturage niyo bijya mu ngengo y'imari akiyongeraho ibyo abaturage babwiye abadepite nyuma mubizi mwebwe mushobora gutanga igitekerezo cyanyu kikajya mu ngengo y'imari ubwo ko mwaguha igitekerezo ko mukeneye gare turakizamukanye icyo gihe nimutugira icyizere tukaba turi mu nteko ishinga amategeko tukaba dufite abadepite bazabyibuka ko abanyagakenke hano bakeneye gare ubwo icyo gihe iyo umudepite akivuze direkiti minekofine minisitiri y'imari ihita igishakira ingengo y'imari ati abanyagakenke batubwiye ko bakeneye gare mwabyumvise ubu iyo mwavuze mwatumye mwahagurutse ahubwo ntabwo mwatumye mwabwiye abazabibakorera igisigaye gusa ni ukugira icyizere mugashaho igikuma cyanyu gusa ibindi bikazikora ibibazo by'urubyiruko bavuze ko urubyiruko rufite ibibazo by'ikoranabuhanga n'ibigo by'urubyiruko bidahagije ndumva ibi nabyo ari ibintu bitagombye kugorana kureba ko urubyiruko rugira ibigo bakeneye ibigo by'imyidagaduro dufite gahunda nziza ya siporo n'imyidagaduro aho dufite kubaka ibibuga by'imipira abantu bashobora gukiniramo mu buri mudugudu niyo gahunda yayo kuko abana bagomba kugira aho bakinira noneho n'iby'imyidagaduro byo ruba mu mudugudu ntabwo byakunda aho dushobora kumenya ngo buri kagari hagomba kuba ikigo cy'imyidagaduro aho abana bashobora guhurira bakareba agafilime bakaganira bakora n'inama byose ibyo ku kagari tumva ko bishoboka gukina tugashyira ku mudugudu ariko tubasha kugira ibirenze tukajya ku kagari ibyo bizadufasha kugabanya abana bashobora kuba bajya mu ngeso mbi zo kunywa urumogi n'ibindi byose ko baba bafite ibindi bakora bakabumva ko n'abandi bashaka kujya ku rwego rurenzeho nko ku rwego rw'akarere bashaka nk'ikigo noneho cyigisha noneho ibintu byo gukora amafilime ibintu byo gukora ibintu bihambaye nyine ariko ibyo bikorwa rwajyamo rukabyiga bijyanye n'imikino n'imyidagaduro duteze imbere na siporo kubera ko usanga siporo iyo yakozwe neza ishobora kuvamo n'akazi nzi ko inaha kubona amazi ntabwo biba byoroshye tukaba dufite gahunda nziza y'uko mwabona amazi meza yo kunywa mu Rwanda hose ariko twebwe tuzi imbaraga za leta leta iyo yemeye ikintu ugahishamo imbaraga kirakoreka bavuga ngo niba tugiriye icyizere tukaba muri leta cyangwa tukaba leta urabyumva tuzashyiraho itegeko niba umuturage uburenganzira kubona amazi niba uri ingerekani 5 z'ubuntu ku munsi ahari impombo z'amazi zidakora zikore za robine zumye zibone amazi ahatari ayubakwa bibe mu gihugu cyose buri muturage
abafite uburenganzira ko na litro ijana z'amazi atishuye yashaka arenzeho abe yayishura ibyo tukabishyira mu itegeko ubwo nahanye twe tubafite imigambi myiza nimutugira icyizere imigambi myiza tuzayishikaho kuko twizera yuko tubikoze ibintu bizima abaturage bacu baho neza nzi ko ninaha mucuko nayo mabuye y'agaciro n'ibindi nabyo tubifiteho gahunda nziza guteza imbere gucukuza mabuye y'agaciro tubikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga kandi mu buryo bwa kinyamwuga ibi no kujya gucukura mabuye y'agaciro basanga abantu umwe wese yawe yabonye ashatse gucukura mu kanya ukabona igisimu cyabaguyeho bapfiriyemo hasi birababaje cyane kandi mukunze kubyumva hirya no hino mu gihugu birimo kuba twebwe turifuza ko n'abantu bacukura aya mabuye y'agaciro nabiba bisimba bazajya babisima kuko iyo babyihariye kuriya biraza n'ubundi uretse n'abantu uko baragwamo bikabica ariko bibisibazo by'isuri imvura iraza ikongera ikinjira hari ikafata ibitaka byose ikabibonera ikabitwara mu migezi ikafunga imigezi mukatugira ibibazo by'imyuzure mwabibonye imihanda yacu ikangirika yavuye mu bucukuzi bubi bw'amabuye y'agaciro nazo ngo kubikora mu buryo bwiza akarere kagaza gatanga icyangombwa ku bantu bafite ubushobozi ndetse bakajya batanga na kosiyo y'amafaranga ku buryo niba bafite ikintu bakoze ntibacyubahirize niba yagiye gucukura agomba gusiba ibyo byo ntabyo y'amafaranga yasize mu yakoresha kujya gusiba biriya byobo kugira ngo noneho turinde ibidukikije byacu turinde ubutaka bwacu tubone n'isuri so bavandimwe bagakenye nk'uko mwabyumvise nitwa Habineza ubundi papa wanjye yanyise neza ko yumvaga ko ngomba kwifuriza abantu ineza so nanjye nabifuriza ineza abanyagakenye kandi nkabifuriza n'ibyiza kuko niko muzayi wanjye yanyize yarabizi interna frank faransa bivuze umuntu uvugisha ukuri frank umuntu uvugisha ukuri ibyinshi muzabaze abantu bose twakoranye nabo icyo twavuze turagikurikirana mpaka kikozwe cyose kirenze ubushobozi bwacu so ibyo tubizeza ni ibintu tuzakora ntabwo ari ibintu by'amagambo gusa kuko n'ibintu twabijeje byinshi twarabikoze aho uzabona ifoto yanjye ukabona ari inyoni akagoma uzamenye ko ari aho kwa Habineza Habineza nshuti yanyu Habineza muvandimwe wanyu so aho nimuratora muzamutoye amajyambere arambye muzamutoye umutekano urambye muzamutoye ubwisanzure ubutabera demokarasi isesuye kuri bose n'ubukire kuko imigambi tubafitiye niyo gukiza abanyarwanda niyo kutuzamura ariko ntabwo perezida yakora wenyine ntibikunde perezida akenera n'abashingamategeko abadepite muzajya mu cyumba kindi cy'itora cyangwa se ku yindi kata yindi y'itora muzabona noneho nta muntu muzabonaho muzabonaho ibirango by'ishyaka icyacu muzabonaho hazaba hariho inyoni ihagoma ku ruhande rwayo aho muzabona kagoma cyangwa ikizu bitewe n'uko abanyarwanda bacyita mu ndimi zacu ariko tuba twahisemo kwita kagoma iyi kagoma nimuyibonaho aho ku ruhande rwayo aho tugomba gushyira ikiyo kumwe niho muzakira igikumwe cyanyu muzamwitorera abadepite ba Green Party kandi mubatora nawe muzamuntoye kubera ko n'ubundi ndabakuriye turi kumvikana abavandimwe ntabwo muzicyuza twashobora gukora byinshi turi bakeya n'umutora turi benshi bizaba noneho akarusho murakoze cyane mujye amahoro y'Imana.